Naho ubundi rero uriya kazi aba ari Njyewe ariko reka mbabwire, bajya bavuga ngo umuntu wabaye umukire, uzi ko umuntu wabaye umukire atanavunika. Ii, njyewe njye nureba ngenza ubwenge, umva amasuruku tari nkubita Nyine akabanyabwoba mwaba. Umva nyine nkubwire. Kandi n'undi uzapfa. Umva nyine nkubwire. Waje hano kutugomesha. Umva, ntabwo ari ukubagomesha kandi aribyo urimo, ntabwo ari ukubagomesha, ariko mwebwe ariko ntabwo muzi ubwenge. Ubundi akazi ninde wakoze muri VUP? Njye muri VUP narahakoze, mu Ndimbura narahakoze. Urumva akazi nk'aka, umva nyine reka nkubwire, akazi nk'aka ntabwo gasaba imbaraga nyinshi. Iyo ukoresheje imbaraga nyinshi urayatamo sikwa. Ukora gake gake, do ugafata akabuye nk'ako kakanada, noneho boss yaza ugakora cyane. Nawe ninde wakwangaje? Njyewe njye nta muntu wanyangaje kandi nyine. Gusa uri buhembeshe. Njyewe ndahembesha, ahubwo baraduha menshi. None se ubundi buriya reka nkubwire. Oya, ntabyo. Muzi ko umuntu umukire wa mbere ku isi, urumva, atajya anakora, ararya gusa. Ii, Ahubwo reka dukore, baraduhemba muri iyi minsi, tujye Urumva ko uzarya utaka. Tujye kugura urwagwa, mwana. Injiji, musa n'abasazi koko. Tujye kugura urwagwa. Urwagwa se? Kwa Makurata, kandi baraye benshi. Kwa Makuru, urwa rwagarara. Fasha hano muze, fasha hano urekane n'iyo nyanda yaje kutugomesha. Njye nyine reka mbabwire. Ntabyo utubwira. Ruriya rwagwa rwaho njye ndwanga kubi. Kandi bagira umuhama, bagira agahama karyoshye. Bagira umuhama, ariko reka nkubwire, njyewe ibintu by'ibibazo simba burangiye mbishaka. Cyangwa wowe warakize, usiganwa za mitsima. Ah, njyewe ubundi mba nshaka kwirira ibintu by'ibishabiro, ibintu nyine, ngafata nyine ibintu by'ibiryo nkabivanga. Urumva iyo mfashe ibintu by'ibiryo nkabivanga icyo gihe, ariko se reka nkubwire mwana, twagira ngo urikatira ipurari, uraterura ibuye ry'ibiro mirongo ingahe byose, sha reka nkubwire, uba wariye pe, uba wariye. Wowe ugira ikibazo. Njye reka nkubwire. Amafaranga ni menshi rero. Nyine nkoresheje imbaraga zanjye aka kanya. Kora cyane, nimugoroba uze nkwereke cya kidamu cyiza cya Mariyana. Ewa. Erega Njyewe n'ubundi nari naramuhigiye, ni uko nari narabuze ubushobozi. N'ubundi wabivuze. Mariyana njyewe nijoro ndamurarana. Ko Dore mutari niyo mwambwiye. yayo na madamu wanjye yagiye mu cyaro, yagiye kwa nyina. Njye ndamurarana rino joro. Reka dukore, tureke kwishinga uyu nguyu. Ibaze. Wabona iwabo bafite amasambu bamuhaye. Ukirirwa ukora gutya, amafaranga uri buyajyane mu nganda, reka nkubwire. Mu rwagwa. Ngombe. Ni 100,000 nawe gahanga turi gukorana n'amafaranga. Nakwihinga gutya se ku busa? Ariko Ngo bitatu, ngo bine, ngo ariko bitanu. Maso, reka nkubaze, 100,000 ukirirwa ukora, uterura 100,000. 100,000. None se kuki batazanye ubwo ya mashini iterura amabuye? Kandi duhari. 100,000 hano mwatangiye, twatangiye turi abakozi bangahe? Twari abakozi 20. Kuki bari kugenda biyanura se? Uzi impamvu bari kwiyanura se? Kuko barenzwe. Barenzwe. Kiriya kibosi bita Noca mbi birakabanga, akunda indaya kubi. Ubu iyo bamuhaye amafaranga ngo yo kuduhemba arayaketa, ugasanga umufundi ari kumuha 2000, undi akamuha 3000. Ibyo si ibanga. Uzi imisozi narenze kugira ngo ngere muri uyu Ariko ishyari ryahozeho. Uzi imisozi narenze? Mwishinga wowe mufite amasambu. Byamunaniye gukora, arimo Mwishinga arateranya. rwahango ngwiki. Boss wacu ni umwana mwiza. Oya, umva nyine, mukore, simba aciye imbaraga. Ngiye gusa, ngiye muri karitsiye baranzi, ngiye ndi umusitari mwana, ngiye Wowe ukuntu biba bimeze muzehe, urumva, urabona urakuze, ariko uba ukeneye n'inama. Ntukajye wishe ubuntu bw'ubusore nka buriya. Buriya buba ari ubwo kugumisha nyine, buba bwabuze icyo bukora. None bwagira buti bubonye n'akazi tayari, bubonye ibyo akoze se, akazi aragataye, ariyirukanye. Kandi aya mafaranga ni menshi. 100,000 ntabwo ari amafaranga make. Ni menshi. Hari uzi ingurube zirimo, harimo ingurube ebyiri. Kora ushiritse ufite rero. Nagenda n'ubundi ntacyo yari atumariye, ari uwo kuturumbya, ariko ntacyo, wenda nimugoroba araza. Oya, nibyo. Ntacyo bitwaye, ntabwo namurenganya. Ese muze, uri guterura konkasiyo, uri guterura amabuye? Umugongo wahashiriye mbona ni ukwanga kwirirwa aryamye imbere, akagongo kashize, akagongo kahatabanyukiye. Mbese ubu ukumva ko uri buhembwe? Ariko kora, oya. Ahembwe, ariko n'ay'ubuntu. Bose araduhemba, n'umwana mwiza. Umwana mwiza, ariko umenye ko uraba uyahembwe ibihumbi Araduhemba. amafaranga Ese rwose. kugira ngo nkore nk'ufite imbaraga nk'iz'abatoya, mwana. Ngufashe se byibura duterure iryo? Tugire ngaho. Akazi niko katuzanye. Cyaro waguma hari nacyo kiba kimereye nabi. Dore hagarara ahangaha, hagarara, hagarara aha. Terura se muze, muze terura. Gusa urahembesha. Cyane za ndandara mu mwana. Umusaza nawe pevera n'indaya se. Byihorere biryoha bisangiye. Sasa. Cyane terura kandi. Twagiye, fata hano, fata hano, fata hano. Ese utwo tubuye duto urimo uraterura urumva ari amabuye? Abantu maze iminsi ndi kubakisha. Terura, fata hano muzehe, dore urafata hano nawe mfata. Ya. Sha, aya ngaya yaririye ubuntu muzehe, yaririye ubuntu. Njenyeri ari hehera? Si muzehe, iyo ujyana na Rukarasi wamunenga neza, umunengetse. Umva babangikanye Ntabwo n'indaya. naba nkuriwe igihe. Dore muzehe bagira gutyo, kwibuye riba rito. Reka nanjye ntumbone gutya nshagiziranye. Tugasunika gutya. Rerekera, aha ngaha birahagije. N'undi hariya ryari rigeze. Yemwe mumeze mute? Akazi karagenda. Cyane kabisa. Byatuvunnye tabibona gutya. Siyo mpamvu muhembwa. Namwe mukademba mwishimye. Ese inzu rero abakire bashaka kuzakora mu minsi iri imbere. Kandi utuntu tw'utwatsi turi hafi tube tugende mudukura nawe muzehe we mbona ariko uko ushoboye ugende wipfuretse utwatsi. We muzehe akazi aragashoboye. Noneho Niba itari ibi yabikora. wese ko mbona mwakoze muri bake no munsi bimeze bite? Rega ko twabikubwiye aka kazi kanyu karakora. Bamwe bagiye baniyanura hakiri kare. Ese ubu tuzajya tubahagaze tworoshye tunabahemba. Abwira twebwe twasigaye mu kazi cyo barabwira abagiye. Ndi kubabwira muzababwire. Akazi kitwa akazi iyo mwavunitse. Buri iyo mukoze akazi koroshye mwazajya mwijya muri za resitora mugacuruza ibiraha bya Iki? Ibiraha. Umuntu w'umusaza nkanjye inyuma y'indobo y'ibiraha. Niko kazi koroshye kabaho rero. Mfoye rw'abaseka. Ariko mumaze uku kwezi narakubahembera. Wapi? Ntabwo uratwishyura. Barimo amezi angahe? Ubwo urabona twatangiye kwa 11. Umenya ari mu kwa mbere. Kwa mbere nkaba narabahembye. Mwitangira. Ko nzi ko nabahembye. Mu gihembwe iyi nibwo twatangiye mu gihembwe. Urumva amezi amaze kuba 5 utaratwishyura. Kandi buri munsi dukora. Uno munsi tugomba gukora inama n'abasibye turakora inama turebe mbishyura amafaranga yanyu. Ewa, urabakoze kabisa. Kandi cya Rukara cyagiye byinshi mu kibazo. Uwuhe Rukara? Cya Rukara cyaje cyari cyicaye aha ngaha ndi guterura amabuye kindi. Reka. Cyangwa nabihita se? Yo Nicyo. Kiriya kintu ariko burabura abantu. Kiriya cy'ibisatsi. Abanyarwanda bazi kwita. Cy'ibyiso kikanura kubi. Ukuntu kireba burarakora. Sinzi nimba ari na muzima. Uriya muntu niyo mpamvu bamwita ngo nabihita. Ni ukubibona nyine biraho. Abana b'i Kigali se wabishimira. Ariko uriya ngenzi aramwirukana mu ishansi. Kandi yirukanye uramwirukana se bwa kangahe? Bazaze ko ngango muhembe. Reka. Babonye ahubwo ibyo ugiye Si uyu munsi si uyaduha bose uraduhemba ryari Ariko amasaha. nawe ibintu byo kuza mu kazi wambaye ibintu by'ibikomo ntabwo ari byiza. Amasaha ko akuze. Hakora ibi cyangwa hakora njye? Ibikora byose ibi ngibi ni n'ubibone. Nawe kuza mu kazi ukujije inda ntabwo ari byiza. Ubanza ujye kwa muganga ubyare. Aka ni akabenzi. Agira duhembe. Akabenzi kabyimbisha. Naho ubundi abantu bagiye ntibakora. Mwana nari nabwiye kuri botike ko baduhemba kubwira duhembe. Rero nawe wagasaza ukabwiza ukuri. Yaba ari niyo hitamo abakozi ntabwo we nakakwise. Ariko utanangiriye umuntu nanjye ntiwagira umuntu abana. Nta kibazo amafaranga yawe turayaguha ariko ubutaha ntuzajya ugaruka ku ijambo sibyo? Byaza abantu bariye imyumbati nk'aba ngaba bashaka. Reka natwe twarahabuze. Ariko n'umusaza ntako aba atagize. Ajya apfura utwatsi nta kibazo. Aho ubundi wikoraho. Boss. Aho ubundi ugiye kuri banki. Aya ngaba ari amafaranga. Ni amafaranga mahembe. Ase kukubaga. Umva nkubwire rero. Ngenda agiye rero. Ariko urambona bihita. Oya yiyirukanye. Biriya byisa turumbura biturumbura ari iwawe. Yiyirukanye boss wowe ntugire ikibazo. Sawa, Ubwo se turasubira. wagiye wakoze total nyine y'amafaranga uri buduhe? Oya, giye mfite liste, ka gakobwa kakiri. Nta kibazo, biroroshye. Ubwo tugiye kugutegereza ahangaha, urazwi tutwishyura, ubundi ntabwo uri butinde. Turi saa 4, saa 6 ndabagezeho. Murajya muri pause mufite ibiceri byanyu, ariko Boss ni wowe. Nsohoza agace. Boss ni wowe. Sawa sawa, akazi keza. Sawa. Bienvenue, oui. Kabisa. Nubwo uriya boss wacu agira yirata, ariko ubona yuko afite gahunda kuduhemba njya vuba vuba. Muba mwakoze, abahungu banyu. Naho muze, uba ugomba gushirika ubute ugakora. Polisi ni ugukora, ntabwo ari ukwereka ngo urashaje ngo wishinge bari abasore. Amakuru atandukira. Noneho ubu ngubu tugiye gutegereza amafaranga tuze duhembwe. Gusa uracyakora? Ndumva mfite.